cyane, murakoze cyane, Imana ibaha umugisha. Turambure za Bibiliya zacu, turebe mu gitabo cya Isaya ibice 65. Turasoma umurongo waho wa 24. Ndasoma ninsoza ndavuga izina ry'umwaka, nindangiza Pastor Joseph arasoma aho tuzaba twasomye, narangiza turakomera Imana amashi, niturangiza gukomera Imana amashi mbera arasoma aho tuzaba twasomye, narangiza turatera haleluya, nidusoza Ange arasoma, narangiza turavuga ngo wo. Simbisubiramo, ngiye gusoma, nindangiza mvuga izina ry'umwaka, hanyuma pastor asome. Ubuhanuzi bwa Yesaya ibice 65 umurongo wa 24. Haravuga ngo maze ubwo bazaba batarantabaza nzabatabara, kandi bakivuga nzabumva. Amen. Muhaguruke tuvuge izina ry'umwaka. Uyu mwaka twinjiyemo w'ibihumbi 2024, Authentic Word Ministry / Zion Temple Celebration Center ku isi, mwiyerekwa ry'umushumba mukuru nyuma yo gusenga no gusoma ijambo ry'Imana. Uyu mwaka wiswe umwaka wo kwitabwaho n'Uwiteka. Uyu mwaka nyuma yo gusenga no gusoma ijambo ry'Imana 2024 ni umwaka wo kwitabwaho n'Uwiteka. Mu bice byose, mu mwuka, mu bugingo, mu mubiri no mu bifatika. Hobera uwo mwegeranye mubwiye ngo ni umwaka wo kwitabwaho n'Uwiteka. Imana ibiteho umwuka wayo, Imana ibiteho mu bugingo bwayo, Imana ibiteho mu mirimo yayo. Kwitabwaho n'Uwiteka, kwitabwaho n'Uwiteka. Maze ubwo bazaba batarantabaza nzabatabara, bakivuga nzabumva. Umwaka wo kwitabwaho n'Uwiteka. Umwaka wo kwitabwaho n'Uwiteka 2024, umwaka wo kwitabwaho n'Uwiteka. Ikubiteho wibwire ngo nitaweho n'Uwiteka.
buzima bwanjye, niryo sezerano rye ku muryango wanjye, niryo sezerano rye ku itorero ryanjye, niryo sezerano rye ku gihugu cyanjye. Nitaweho n'Uwiteka, niryo sezerano ryacu n'abana bacu. Imana izabitaho, Imana izita ku kuramya kwanyu, izaha agaciro amaturo yanyu, izita ku mirimo y'amaboko yanyu, izita ku miryango yanyu, izita ku gihugu cyacu, izagura imbago zanyu, izabagezaho mutageze, izabakoresha ibyo mutarakora, izabahuza n'abo mutarahura nabo, muzakira ubuhanuzi bushya, muzahabwa imbaraga nshya. Umwaka wo kwitabwaho n'Uwiteka. Ibya kera ntimubyibuke, ibyashize mwoye kubyitaho. Ngiye kurema ikintu gishya, kiradutse muzakibona. Nuko nzabitaho n'imiryango yanyu, nuko nzabitaho n'itorero ryanyu, nuko nzabitaho muzo mugaragaza gukora, nuko nzababera Imana mukambera ubwoko. Dutuze gato mbere yuko pasiteri asoma, duhe Imana icubahiro, dutekereze ukuntu tuzitabwaho. Anyemeza ko nababariwe, ngo ninze negera wari ku gicaniro, ngo mbabarirwe anyemeza ko nababariwe, ngo ninze negera wari ku gicaniro, ngo mbabarirwe manuri mwiza umwaka wo kwitabwaho. Dutuze twumve umushumba asoma, arasoma hahandi. Reka tubanze dukomere Imana amashyi y'isezerano. Amen. Y'umwaka. Hallelujah. Untunganiriza meza yanjye mu maso y'abanzi banje bose, usitse umutwe wanjye amavuta, igikombe kirasesekara, wambereye umungeri mwiza, ntacyo